Kicukiro mu makuru avugwa mu nzego z'ibanze mu karere ka Kicukiro kandi mu murenge wa Kicukiro ho hasojwe icyumweru cyahariwe mujyanama muri uwo murenge. Bamwe mu bagize komite njyanama muri uyu murenge bavuze ko muri iki cyumweru babonye hakiri ibibazo byugarije abaturage bikwiriye kwitabwaho. Karayiga Anastase ni perezida wa komite njyanama y'umurenge wa Kicukiro, naho Grace Mukamunana akaba umwe mu bajyanama muri uwo murenge. Ibibazo birahari byo kwitaho. Hari isuku mu ngo, hari isuku hose. Ikindi kibazo, hari ibibazo bya serivisi mu myubakire. Ibindi, hari ikibazo gikomeye mu rubyiruko, imyitwarire myiza y'urubyiruko, kuko urubyiruko ni Rwanda rw'ejo. Rugomba kuba urubyiruko ruri ku murongo. Burya impamvu abaturage bakomeje kutubwira icyo kibazo cy'isuku, ariko murabona mu ibihe tuvuyemo ntibyari byoroshye, cyangwa se nubwo bitararangira neza, ariko dukeka ko impamvu nyamukuru ari ibi bihe bikomeye bya COVID twabayeho. Nta miganda yabayeho, murabizi kuva COVID yaba imiganda yarahagaze. Ni ukuvuga ngo isuku iba nkeya. Mu by'ukuri ni ibintu byumvikana, abantu barahuraga bagakora imiganda bagasukura ahantu, ugasanga ahantu harasa neza. Ariko kuva COVID ije, nkeka ko iyo mpamvu ishobora kuba yarateye isuku nkeya. Ariko twahuye n'abaturage turaganira, turemeranya twese nk'abaturage bagize umurenge wa Kicukiro cyangwa se akarere ka Kicukiro muri rusange, ko tugiye kuvugurura ibintu by'isuku. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kicukiro Mukandahiro Haida avuga ko ibyo komite njyanama yabonye mu baturage byatumye bagiye kuvugurura uburyo bwo guha abaturage serivisi, by'umwihariko bahindura uburyo bwo gusobanura mu buryo bwihuse imiterere ya serivisi zihabwa abaturage. Ndara kamere kuri kugutanga serivisi nziza ku muturage. Buranjya nama yadufashije kumenya neza ibibazo abaturage bafite birebana na serivisi. Ubu rero icyo tugiye gukora, tugiye kurushaho gukosora cyangwa kunoza neza serivisi twahaga abaturage, kugira ngo abaturage bacu banogerwe cyangwa bishimire serivisi tubaha. Icya mbere twaranabitangiye, twahinduye uburyo bwo navuga bwa communication, uko dusangira amakuru n'abaturage. Ubu umuturage afite rwose ububasha, uburenganzira bwo guhamagara gitifu akamubwira ati hari umuyobozi w'akagari, hari umukozi ku murenge utamaye serivisi nziza. Hanyuma tugira n'ubundi buryo bw'uko buri nimugoroba buri mukozi agaragaza serivisi yatanze, izabonye igisubizo cyangwa izitakibonye, n'impamvu utabonye igisubizo atakibonye. Hari ubundi buryo dukoresha nk'umuturage aje gusaba nka serivisi yanditse. Iyo yanditse bikagira nko muri ofisi ya executive cyangwa se ya gitifu, iyo nsanze iyo serivisi umuturage twa tutafite ububasha bwo kuyimuha, ntabwo ntegereza ko tumwandikira. Fata telefoni ye nkamuhamagara, namubwira nti serivisi wasabaga ku murenge wa Kicukiro nubwo tutarakwandikira ngo tugusubize, ndakumenyesha ko iyo serivisi tutazayiguha, ahubwo uzayikura hanaha. Waba witegura ko tuguha igisubizo, ariko ntibikubuze kuba wayisaba ku rwego rufite ububasha bwo kuba